Wowe urumva umeze ute? Numva ntangiye koroherwa. Wari wimereye nabi shenge, ntiwamenya ibyabaye. Ni ibiki byabaye? Data yatanze itegeko ryo gukubita abavubyi bose. Reka, n'ubundi baracyagorwa. Abantu bigereranya n'Imana. Bakubiswe, barababazwa, bagera aho basaba imbabazi. Ariko kunduho, nubwo ko nturemera ko Imana yonyine ariyo igusha imvura. Kuko Imana yonyine niyo ifite ubwo bubasha, kandi nizeye ko izatwumva. Nanjye ntangiye kwizera. Imvura ntigwa ibukunzi, tuzasubirana ubukungu nk'ubwo twari dufite kera. Wampa imvura ikagwa ibukunzi, data agahigura umuhigo yahize, nkamwisabira kwibanira no kwibuka. We, umbabarire naguhemukiye. Wowe? Sinabishakaga rwose, ntubimpore. Wakoze iki? Nakugambaniye. Utese? Nibagiwe mbwira mama ko ukundana na Kwibuka. Yewe data we, nuko warikoze. Umbabarire rwose, byanshitse. Ngiye kuburira Kwibuka data atamwica. Uretse mbanza nkubwire. Ni iki? Ntunyite umupfu. Ni iki se? Ngaho mbwira. Ngiye kugambanira mama. Uramenye utiteranya n'umubyeyi. We, ndagukunda, sinabiguhisha. Ngaho mbwira numve. Mama agiye. Ceceka, nguri yaraje. Niko we, urakora iki aho ngaho? Murase, uragira ngo njye hehe? Harya ngo urashaka kumbwira ibiki? Nari nsigaye njyenyine ku iriba rya Bukunzi, nuko. Ibyakubayeho ndabizi, sinkeneye kubyumva. Wowe se wabibwiwe nande? So nakubaza umenye ntubihakane. Wabibwiwe se nande? Nabimenye gusa, uze kubisobanurira so, ntumuhishe uwo muntu. Simuhisha rwose, ariko Wa mukobwa, uranshakaho iki? Uko nabimenye kose nibyo, umenye ntugerageze kubihakana. Hari ubwo wangira inama, hari ubwo naba. Urinda kungisha inama se? Iyo mujya hose tuba twajyanye. Ariko ibyo ashaka kukubwira ubanza atari byo wumvise. Icyo numvise nacyumvise, kandi sinibeshye. Mawe, none waba wibeshye. Sinibeshya rwose. Yewe, agakungu kanyu kazarikora. Ariko mawe, wari ukwiye kureka tukagusobanurira. Reka mbave mu maso, mutanzanaho amagambo. Ashwida. Niko kunduho, hari ubwo waba wabwiye mama ibyabereye ku iriba rya Bukunzi? Hari ubwo se nigeze mubona? None se ibyo avuga azi ni ibiki? Yabibwiwe nande? Nanjye birantangaje, ntacyo mbizi uretse ko. Kwiki? Ngo kuri uyu musozi haba hari ikinyendaro cyahujije imvura kugwa. Ibyo se mama arabizi? Nibyo yashakaga kuvuga? Yaba abizi se byaba bihuriye hehe n'ibyakubayeho uyu munsi? Hari ikindi yavugaga, azi neza ko mwene Mbanzamihigo atakwiyandarika. Ariko abapfumu babiraguye, ishyano ryaraguye. Wohera iryo shyano ry'umukobwa ryihaye gukora ibidakorwa. Shenge, urambabaje. Kubera iki? Ndaba nkubwira. Ariko ndabona uvugana ubwoba. Ndeka, sinabona uko mbivuga. Ni wowe se watwaye ikinyendaro? Wimbaza. Shenge, uri umwana w'imfura, iryo shyano ntiribe ryaraguye iwacu. Hari ubwo umuntu azira amaherere. Bibaho, ariko uwabeshyirwa yabikira. Simbizi. Mbwiza ukuri. Ndeka uwera, ndeka. Ninde se waguhumanyije? Shenge, wambabariye rwose. Kunduho, ni wowe none? No Mana y'u Rwanda, no Mana y'u Rwanda, ko kubumba igirene. Kunduho, wararikoze. Umutima urandega. Niba uzi ko ari byo, uzahunge data hakiri kare. Unteye agahinda kanini. Shenge, ni iki? We, mbitse ibanga ribi, ndarivuga byanze bikunze. Aho kwivamo uzahunge, nzaguherekeza. Sinabyihanganira, oya, sinabyihanganira. Shenge, ceceka, nzaguherekeza. Ndumva mfite isereri. Niba ari ibyo, waranduye. Ngwino tuve hano, ndakubwira. Ntibimenyekana, ntuhishe uwaguhemukiye. Ngwino yewe, tujye kwiherera, bariya baja batatwumva bakazatuvamo. Niko kunduho. Karame. Mushoranye mutyo mujya hehe? Ntawe, tugiye guca imikubuzo. Uwera najye kuyica, nawe subira mu gikari, hari aho nshaka kugutuma. Ariko mawe, hari icyo nashaka kubaza Uwera. Buri wese nakora icyo ntegetse. Nimugire vuba muve hano, dore se araje kandi ndamutegereje, ndabona ari kumwe na Nkunda abagabo. Abantu bo kubeshya gusa. Atangaza ye. Ngaho ugiye wa mugore we, dore ubu tugiye gukora inama. Nari mbategereje, ariko hari icyo nifuzaga kubabwira. Aha biraba atari amazimwe nka ya yandi. Ni amabanga akomeye, birihutiwe, byerekeye agaciro kawe, birareba Bukunzi yose. Ngaho bugiye, mbanze mbonane na Nkunda abagabo. Mwibuke rwose, ntimugire aho musubira tutabonanye. Ye, genda ndibuka. Niko se Nkunda abagabo? Ndakumva mutware. Harya abakurambere bitiriwe imvura tugomba kwiyambaza urabazira? Ndabazi rwose. Dore habanza Muhindo na Muhindagana. Hagati aho Nkuba na Mirabyo. Ni gutyo. Abo bose bagahabwa inzoga bakayishyikiriza Agacu ka Cyoko na Nyirashuheri. Ndumva bazi rwose. None se kandi abo bavubyi baravuga iki? Basabye imbabazi, barakomeza kwemeza ko bazavuba imvura ikagwa da. Ibyo ari byo byose, tubonye imfashanyo y'ibiribwa itanzwe n'abibumbye, genda uyikwize abantu bose uhereye ku batishoboye kandi. Ndabyumvise. Ubwire kandi abantu bose ejo bazashoke ibishanga. Ndababwira. Abasuhuka mu babuzi badakomeza kutugayisha. Birasobanutse rwose. Murwaze ingari isi neza, muziteho kurusha abandi. Birumvikana. Njyewe ubwanjye ndibuze kugenzura ntihagire undegera ko yacikanwa. Ariko rero mutware, ndetse n'abashonje ntabushimisha abantu bose. Ibyo ndabizi, hari abantu bamwe bitwaza ko bakomeye bakiharira imfashanyo tubona, bamenye ko nzabahana. Abo ni akazi kawe, barabage bifashe. Sinzongere kumva ko hari abashonje bacikanwa, ibintu byihariwe n'abahazi. Rwose nzabikora uko nshoboye, ibyo ntibizongera kubaho. Ngaho genda. Yego yego ye. Ugire bwangu kandi ugaruke, hari ibyo nshaka kumfashamo. Ntabwo ndi butinde. Ugire vuba. Niko nyira. Karame. Harya hari ubwo nakubwiye ko yaragiye gusabwa? Ntacyo wambwiye, ariko nabimenye. Wabibwiwe nande se? Nabibwiwe na Nkunda abagabo. Sinari nzi ko babashyitsi bo mu Nkore bari abaranga. Bari abaranga da. Umutware wo mu Nkore ndamuzi. Twabanye neza nkora ikiri y'u Rwanda. Naho ibereye ishyanga kandi ntitwigeze duhemukirana. Nzamushyingira. Byari byiza, ariko iki? Ntabwo ubyumva? Ibyo nagushakiraga birababaje, ntugira ngo na nyina wundi. Urashaka kuvuga iki? Ndabizi ntujya unyizera, wibarize n'abandi. Ni se? Reka rwose ishyano ryaguye Ubukunzi. Aho wa mugore uri muzima? Kutangiye kumbwira nabi se, uwaceceka ukabyumva n'abandi. Wa mugore urashidikanya mu biki? Birababaje, uwabivuga atabanje kwisegura yacibwa umutwe. Ariko ubwo ukinisha uwo ari we? Umugabo mu ngabo, ibyishimo by'abagaragu, amizero y'abababaye, ibyabaye iwe ntibikwiye. Urakomeza kumbwira ubusa ndakwirukana wa mugore we. Ni ibyo kwitonderwa, hari ubwo baba bamutera urubwa. Vuga cyangwa umve mu maso, urabona aho wafatiye. Ni ijambo udakwiye kumva, yewe riraniga. Urabizi wa mugore we, ndakwiyamye. Ni agahinda kanini. Ni iki se? Mbajwe nuko wari waremereye umutware wo mu Nkore. Wa mugore uri inkunguzi. Nushaka unyice, ariko ubimenya. Uwera aratwite. Ugize ngo iki? Ye? Uwera afite inda. Uwera wuhe? Uwera umukobwa wawe. Reka ntibishoboka. Yatwaye inda y'indaro. Niwe wabujije imvura kugwa Ubukunzi. Ntibishoboka, ntibishoboka. Uwera nibyariye. Uwera nirereye. Ye? Nyirana. Oya, urabeshya. Ntabwo mbeshya. Inda yayitewe na Kwibuka. Ntabwo mbyemeye. Ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka. Uwera wanjye ntibishoboka. Byemere. Nakwibuka arabizi. Oya, simbyumva. Burya nibyo yahungaga uretse ko utatumye mbigusobanurira. Ese nyirana, none waba ubeshya? Nusanga mbeshya sinzongera kwitwa umugore wawe. Genda uhamagara Uwera. Ndeba se na Nkunda abagabo yajya akunda kumenya ibintu.